Wherever this wind's blowing, we ain't got much to lose. Cause we got that sunrise, apple pies, won't sleep tonight, we'll dive into the blue. We got that good rush, young in love, let's turn it up, go round the world with you, round the world with you. Oh, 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 oh. Hallelujah! Baduteranije twese abangana gutya imiryango inshuti abavandimwe ndetse n'itorero muri rusange twese tukaba twaje kwizihiza uyu munsi mwiza w'ubukwe bwawe dushimiye Imana yabanye nabo kandi dushimiye nabo ubwabo uburyo bitwaye muri iki gihe cyose cy'imyiteguro y'ubukwe kugeza kuri uyu munsi batweretse ibirori izina ry'Imana rishyirwe hejuru tugeze mu mwanya mwiza rero tugiye kwa twese kugira ngo twumve ikaze mu nzu y'Imana uyu munsi mwiza w'ubukwe bwa bene Data reka nsabe abaje baturikiye Benize maze bigire ejuru tubakire kurize ikaze mu nzu y'Imana uri uyu munezero w'ubukwe bwa bene Data
Sendimana Manya Tata Sestukunda Mana Yamahoro Soma Mwati Yesu Kristo Tukonje kukushima no kukuhembareza kuri Imana kandi ku mwisi no mu ijuru ntawe uhwanye nawe izina ryawe rishyirwe hejuru tugushimiye uyu mwanya turimo mwami wacu umwanya ukomeye tugushimiye iki gikorwa turimo wowe ubwawe watangije tugushimiye kandi ko icyo gikorwa ugishyigikira kigakomeza kandi tugushimiye yuko mwami wacu urwanya n'ibibi nibikirwanya kandi kuko uhora n'insinzi ukanesha kandi kunesha kwawe niko kunesha kwawe rero mu izina rya Yesu Kristo mwami ubwo tubisabye amen umwanya watambutse kubera igihe dufite kigaragara ko amasaha yagiye ntabwo turi butinde cyane turakoresha umwanya nyine nk'ukuri ariko kandi turagira uwo mwanya wo kuganira ku ijambo ry'Imana Niba hari abitwaje Bibiliya tujye gusoma ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro ibice 24 ibice 24 mu gitabo cy'Itangiriro turaza kugira umwanya wo kuganira kuri ayo magambo mu mwanya utari bube muremure cyane nk'uko maze kubivuga reka dusome guhera ku murongo wa 48 tugeze kuwa 51 dusimbu kuwa 58 ndunama nikubita hasi nsenga uwiteka mpimbaza uwiteka imana ya databuja aburahamu yanyoboye inzira ikwiriye ngo mboneremo umukobwa wabo wa databuja musabire umwana we nuko Nimushaka kugira databuja neza nimumurerege nimumbwire kandi nimutabyemera nimumbwire nanjye mpindukire njye iburyo cyangwa ibumoso Labani na Betuweli baramusubiza bati ibyo biturutse ku Uwiteka hakindi tubasha kukubwira ari cyiza ari kibi dore Rebeka ari imbere yawe mujyana be mukamwene shobuja nk'uko Uwiteka yavuze none umwe atangira kubona mugenzi we nk'ikibazo undi nawe abona mugenzi we nk'ikibazo atangira kuvuga ngo naribeshye niyo mpamvu abantu bamwe batangira gucana inyuma abandi bagatangira kwicana abandi bakarogana abandi bakabeshyana abandi bagahemukirana mu buryo butandukanye kuko umushinga w'Imana bawinjiyemo ariko bararangara hanyuma umwanginjiramo nawe aza gutura batangira kuwuvanga niyo mpamvu tuba twaciye imbere y'Imana no kugira ngo dushinganishe umushinga wacu kuvuga ngo uyu mushinga turawukweretse Imana kugira ngo uzawuyu utuyoboremo umushinga w'urugo yawe imo yaba bemize ni umushinga ukomeye muri mu mushinga mwiza ariko ukeneye ngo duhore tuwumbatiye duhore tuwiga tutekereza usengera iyo umuntu yakoze umushinga no mu buzima busanzwe ahora yiga sitarateji areba uburyo umushinga utazagira ibibazo agahora ubungabunga rero muri uyu mushinga w'urugo Imana ibiduhaye tugomba kuwubungabunga tukawurinda kugeza ubwo tuzawumurika imbere y'uwawe uduhaye hari umuntu watwinjiza aratubwira ngo urugo Imana iduhaye ni izindi nshinga n'ibiduhaye kugira ngo tuzisoze tukiri mu isi kandi biri mu byo izanaduhembera abandi iduhaye ni imbuto z'uwo mushinga ni imigisha tuba tubonye ariko dukwiriye kuvuga ngo ni n'abanjye cyangwa n'ab'Imana tukavuga ngo reka turere n'Imana ibaduhaye kuko ni biturutse mu mushinga wayo ntabwo ari uwacu hanyuma rero twawucunga neza Imana ikazaduhemba kandi tukazagira umugisha w'igihe kimwe ubwese azabagarutse bavandimwe muranyemera rero gutinda cyane nubwo hari byinshi umuntu yavuga kuri uyu mushinga ariko ndasoza soma ijambo rimwe
Petero wa mbere ibice bitatu umurongo wa mbere kugera kwa karindwi hanyuma rero nze gusoza kuko nyine igihe nacyo ntabwo kibitwemerera muratega amatwi mwumve ngo namwe bagore nuko mugandukira abagabo banyu kugira ngo nubwo abagabo bamwe batumvira ijambo ry'Imana bareswe n'ingeso nziza z'abagore babo nubwo baba ari nta jambo bavuze babonye ingeso zanyu zitunganye zifatanije no kuba umurimo wanyu we kuba w'inyuma wo kuboha imisatsi cyangwa wo kwambara izahabu cyangwa wo gukanisha imyenda ahubwo w'imbere wishwe mu mutima umurimo utangirika w'umwuka ufite ubugwaneza n'amahoro ari wo w'igiciro cyinshi mu maso y'Imana abagore beza ba kera biringiraga Imana niko biririmbishaga bagandukira abagabo babo nk'uko Sara yumviraga Aburahamu akamwita umutware we namwe muri abana b'uwo niba mukora neza ntimugire ubwoba bubahamura namwe bagabo nuko mubane n'abagore banyu mwerekane ubwenge mu byo mubagirira kuko bameze nzabya zahwanijwe namwe gukomera kandi mububahe nk'abaraganwa namwe ubuntu bw'ubugingo kugira ngo amasengesho yanyu ye kugira inkomyi kwakire neza ijambo ry'Imana. Aya ni amagambo yumvikana yaba abagabo bari hano ari abubatse mbere ya Edimo yaba abagore bubatse mbere ya Edimo twese turi hano reka dukore ibitumye Imana itwishimira kandi bishingiye ku ijambo ry'Imana. Ndabifuriza urugo rwiza, urugo rw'umugisha, urugo Imana yabubakiye kandi bifuriza. Natwe turavuze ngo nimugire urugo rwiza. Mana turagushimiye ukuri Imana nziza, tugushimiye uyu mwanya w'ijambo ryawe twahugura na gamba reka uritwubakemo, ukomeze kutwubaka kandi urugo Mana uzarube urugo rw'umugisha. Ingo zubatswe kera zifite iyi menace iriho y'iki gihe nazo wongere kukangura abazubatse wibutse ko atari umushinga wabo bwite ahubwo ari Imana yawutangije. Mana yacu uzishyigikire, izari ziri mu manegeka ugere uzubake uzikomeze kandi mwami Imana yacu n'abazazubaka nyuma turi kumwe b'abasore n'inkumi nabo ukomeze kubarinda mu gihe cyo gutegereza kwabo kugira ngo data bwiza mu gihe gikwiriye nabo uzabasohoreza isezerano. Urakoze kuko urugo ugiye kuruyobora, ugiye kurubamo, ugiye kuruturamo kandi ugiye gushyigikira uyu muryango tubyambaje mu izina rya Yesu. Amen. Narakoze cyane ku ijambo ry'Imana tugejejeho kugira kutubwira ko urugo rw'umushinga watangijwe n'Imana kandi irawushyigikiye ariko irasaba abari muri uwo mushinga kugira ngo igihe cyose bitonde babe maso birinde ikintu cyose gishobora kuhungabanya kandi birahari byinshi. Gusa kimwe cyo mu mibanire yanyu igihe muzamuri kumwe ujye mwibuka ko hari ibiza byinshi buri wese afite mugenzi we kandi yamugejejeho nihagira n'ikiboneka cyabasha kubatandukanya ntikizabe nka kakadumu. Si byo yemwe gira ngo tukaziranyeho akadumo kagatashi gashobora kwibagiza ibyiza byinshi umuntu ashobora kuba yarakoze mu gihe cyose cy'imyaka ye. Imana rero ikomeze kubakira umuryango kandi umuryango mwishimiye kubamo uzahesha Imana icyubahiro. Abavandimwe reka muri uyu mwanya twumvire hamwe kuko gushyingiranwa kwera byashyizweho. Gushyingiranwa byashyizweho n'Imana niyo yavuze iti si byiza ko umuntu aba wenyine reka muri mbere umufashe umukwiriye. Muri uko kuba umwe k'umugabo n'umugore Imana ihabwa umubano nyakuri ugomba kuboneka hagati y'umugabo n'umugore buri wese akabonera bo bafatanije ibyiringiro no kugirwa uko Imana ishaka haba mu byiza cyangwa se no mu makuba. Icyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'uwo bashakanye akaramata bombi bakaba umubiri umwe.
n'umwami wacu Yesu Kristo nawe yashimangiye uyu mubano agira ati nuko icyo Imana yateranije hamwe ntihakagire umuntu ugitandukanya. Intumwa Pawulo yita uko gufatanywa ubwiru bukomeye bituma akugeranya n'ubumwe bwa Kristo n'itorero rye. Nuko rero ubwo gushyingiranwa byashyizweho n'Imana ntihakagire umuntu ubikora abikinisha, ahubwo bijye bikorwa mu nyirubwe mu kubaha Imana no mu gukomeza itorero ryayo. Ubwo nibwo abashyingiranwe ubwabo Imana izabafasha mu kubana kwabo kose. Mukwe nawe mugeni, kugira ngo gushyingiranwa kwanyu bikomere nk'uko Imana ishaka, ukwiriye kumenya impamvu Imana yatumye ishyiraho gushyingiranwa kwera. Impamvu ya mbere, umugabo n'umugore bombi bagomba gufatanya mu rukundo rw'ukuri kandi birikiranye mu bintu byose byerekeye ubugingo bushyira ubusahoraho. Impamvu ya kabiri, umugabo n'umugore bombi bagomba kubakira hamwe urugo rwabo bagahabwa umugisha n'Imana yo yamusiti mu byare kororoke, kandi urugo rwabo bakaruyobora mu nyirwe ukubaha Imana kuko muri abaragoye ubwabyo bw'Imana. Ku bw'ibyo ujye muhugurana ku bitunganye byose mwuzuzanya, kandi buri wese asirikare mugenzi we ahari hose mu bandi mu butegetsi no mu itorero. Mujye mubana mufite ubwenge ndetse n'urukundo, kandi ntimukarakaranye kugira ngo amasengesho yanyu musengera hamwe atagira inzitizi. Ukwe nawe mugeni, nimuhaguruke maze gusezerana imbere y'Imana n'itorero ryayo ko mugiye gusabana ubutazatandukana muri uko gushyigiranwa kwanyu kwera. Ye imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo kuyu Imana nimwe Benize abe umugore wawe, mbese uremera inshingano umaze kubwirwa kandi usezeranye kuzuzuza mu gihe cyose uzaba ukiriho n'umugore wawe. Niba ari kubyemeye bihamirize imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo uzavuye ikiganza cyawe maze ubyemere amazina yawe kandi usaba Imana kugira ngo ibigufashemo. Jyewe nta kintu Imana yirimo ndabyemeye kandi Imana izabifasha. Amashyi benshi ku Mana. Wowe Imana ni imwe Denise, wemereye imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo kuyo nta kiruta Imana irimo aba umugabo wawe, mbese uremera inshingano umaze kubwirwa kandi usezeranye kuzuzuza mu gihe cyose uzaba ukiriho n'umugabo wawe. Niba nawe ari kubyemeye ubihamirize imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo, nawe uvuga amazina yawe kandi usabe n'Imana kugira ngo igufashe. Akaboko k'iburyo. Jyewe Imana ni mwizeze uko mbyemeye kandi Imana izabafasha. Amashyi benshi, amashyi benshi ku Mana. Umwanya kugira ngo mufite amasezerano menshi mwasezeranye tudahashye, ndetse n'uyu munsi mwongeyeho ayandi mujye gusezerana kandi mumaze kurahira ubwo twayumvaga. Ayo masezerano yose rero n'andi muzakomeza gusezerana mugiye kuyakubira mu kwambikana impeta nk'ikimenyetso cy'isezerano rikomeye hagati yanyu kandi cy'urukundo rudahanguka, urukundo rutazarangira keretse ko umuntu azatandukanywa n'urupfu na mugenzi we cyangwa se Kristo akagaruka akatujyana twese. Ndagira ngo murebane maze buri wese abanze yitegereze mugenzi we, murebe uburyo bukeye kuri uyu munsi, hanyuma munaseke ntacyo bitwaye kuko uyu ni umunsi wanyu.
uwo munezero mufite uzakurubaranga mu muryango wanyu ndagira ngo umwambike iyo mpeta ntabwo nzi amagambo meza wamubwira kuri uyu munsi ariko akuza ku mutima yitwa reka nibyo muri bwo wabanje kujya kubwira undi kwapfuye edi maravuze ngo ni igihe wabanje uriya rero yari azi uko bakundana reka mureke abari kuza kubanza maze ntabwo nzamagambo uribuze kumubwira ariko akuri ku mutima ndagira ngo muri uyu mwanya ujya kuri Denise kandi umubwire ko muzabana ubutazatandukana umwambike iyo mpeta ahabugenewe umubwira iyo ndahiro ikomeye y'uko muzabana ubutazatandukana muri uku gushyingiranwa kugaragariza yuko mukunda ubudatandukana usezeranyije kugukunda usezeranyije ko ugukunda kugukunda no kubana nawe no kubana nawe ukuri ukuri nta buryarya amashyi menshi abanyarwanda baravuze ngo rero buriya agasozi kazamutse kakajya kamanuka iti Denise mbese nawe urumva ayo magambo meza y'indahiro itakuka nawe wayasezeranye umukunzi wawe niba wumva ari byo nawe umwambike iyo mpeta yabugenewe umurahira iyo ndahiro y'uko umwambitse impeta kandi umusezeranya kumukunda no kubana nawe igihe cyose kuri nta buryarya turagushimiye kuri uyu munsi mwiza ubukwe bwa Edimo ndetse na Denise tugushimiye kuko niwe wabamenye kuva bakiri insoro mu nda z'ababyeyi babo kandi wabatoranije kugira ngo basubake umuryango umwe bahinduke umugabo n'umugore turagusabye mwami kugira ngo ubateranirishe umurunga w'urukundo no gutungana kose kandi ubahe amahoro amen yewe Pastor Beata Mukamurenzi hamirije imbere y'imana n'imbere y'itorero ryayo wowe nta kiruta imana Edimo nawe imana ni imwe Denise uyu munsi muteranijwe n'umurunga udacika w'ugushyingiranwa kuko amasezerano maze kugira nari imana ibateranije nk'umugabo n'umugore kandi nta muntu ufite ububasha bwo gutandukanya icyo imana yateranije hamwe atira amutwereka kandi dufatanye gushimira imana bavuye ku basore bagiye
ariko nanone asanze n'urundi rungano narwo rugiye kumwakira mu kanya kandi turi buze gukomeza kunezeranwa nawe. Ahangaha tuhafite urwandiko rw'urugendo, urwandiko rw'urugendo rubemerera kwinjira muri iyi nzira, gutangishya inzira yo guhinduka abagabo n'abagore, inzira yo kubaka umuryango. Rero uru rwandiko urwitwaze kandi nta muntu ushobora kubahagarika mu nzira kubera yuko mufite ibyangombwa byose. Mutaricara ndabibona ko murasiganwa n'amasaha, ariko kandi turihangana kuko n'ubundi natwe twaje dutinze ho gatoya. Ahangaha itorero ry'abageneye impano, izi mpano zirimo ubutunzi bw'iki ndetse bwose buzakenera mu muryango wanyu. Hano ni ijambo ry'Imana, muzarisangamo iby'iterambere, muzarisangamo iby'imibanire myiza, muzarisangamo kurera abana, muzarisangamo ibyo kubana n'abandi. Nimuryubakira aho urugo rwanyu ruzakomera. Imwakire impano itorero y'abageneye. Ariko kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo mbese harubabaye nasenge, harunezerewe naririmbira Imana. Igihe cyose muzajya mugenda gutera intambwe, Uwiteka abageza ku migisha itandukanye, muzajye mwicara maze mushimire Imana, muyiririmbire, muyitaramire, muyikomere mu mashyi. Iyi ni impano ikomeye yo kuzahora urwo rwanyu runezerewe Imana mu kubaho kwanyu. Ni impano itorero ryabageneye kuyakira. Urakoze cyane, reka tubasabe mugere.
urakoze cyane mwese n'umwana n'umwuka wera ubane namwe atukwemerwa n'umuntu uwo ari we wese arinda imitima yanyu n'intekerezo zanyu ndetse n'abanyu bose uhere none ukageza iteka ryose Shilana Jerusalem Ikayalami Kilo no lo sé Chinyamanzo kinamisho Would you marry me? Would you marry me? Let me be your new one Sheri Baby, oh my baby, baby. Tell me, do you see what you did to me? No, I can't control my body. Let me be your Mr. Romantic. Oh la la, what's your favorite color? Oh la la. Fate mu biganza byombi. Ubwira ati mugore mwiza umurema mu maso. Ati mugore mwiza w'umutsatsi w'umusana uruhanga rw'uruhehemure amaso y'inyenyeri izuru ry'umutonsi iminwa y'insiga amenyo y'ingwa yera ijosi ryemaritse busambi amaboko y'uro yamwakamishi nka kuruyenzi taye nyarwandeze igisupuso pigisukari majyane guhaye ikaze ngaho banze muhore utsindeyo umuto wako yakora ashaka unyemerere utsindeyo gatoya maze utangire ugaruze mu ntwari aka kanya rero karaza ku ruhebe nawe niba hari yegaragaza arabanza akayigira igiturusengwa akayinginga akavuga ati ereka nkuguru akabanza akayitongera ibintu byose ni ukwinginga ye tubona biriya biri mu butumwa amashi menshi kuri we DJ Selection Music and Flag Music and Please Congratulations and celebrations when I tell Now, dear Kota, the Primo Munabawe, it's in a Babu.
ngiye kubara gatatu rimwe hakane aha abashakurura muri bande gatatu amashibesha n'abafata sire hejuru ubu ni ufite ubukwe mu runaka DJ Sat kemeje kane prime DJ please. You are the one I lean on when I am so tired. You are the rescue when I need a hand. You are my rescue when I need your hand. Let me dance for you. Mercy, your mercy, your Lord of mercy. Your mercy, your Lord of mercy. Yeah, Papa, where? Mercy, you deserve the glory. Yeah, Papa, where? You deserve the glory. On my wedding day, Papa. Merci, merci, graduation day. Merci, merci, promotion. Nous disons merci. Irwamagana mu ntara y'Uburasirazuba ibirenge byapangara hasi n'intumwa bari kumwe akaza azanye ubutumwa bwiza buturutse kwa Munyabuhoro maze ijuru ry'iwacu rikugurura urwererane imitako yose ikabanyamuraza maze bikamera nk'okora bukuru yanjye mu rwuru rwiza rutoshye twatewe n'uruzinduko rwanjye iwacu akomeza kuvuga neza maze rero ongera ujyare mu byimbo tujye twaganira ibitaramo byo birahari ndabizi umuhesha w'imisango arahari maze tuganira agati gaturi cya kandi kamere murakoze cyane nanjye ndagushimiye kandi uhaho umugisha uduhande twese hamwe murakoze cyane muvandimwe Emmanuel wagiriye wasanga yasanga wowe ntabwo nkiri umushyitsi cyane hano kubera ko mwampaye ikaze reka tubashimire tubashimiye uburyo mwaje mutugana kutwakira ko ntabwo nirirwa ndondogora ngo nsubire mu magambo kuko igihe wanyakiraga nibyo wanyakirije nabigushimiye twanejejwe no kubona muza mutugana tunezezwa no kubona muza mudusanga tunezezwa n'inkuru mwaje mutuzaniye nziza amagambo meza aryoheye amatwi anezeza umutima twarabashimiye tubashimiye twabashimiye uburyo mwaje mudusaba umugeni ukaza mutatubwira izindi nkuru nkuru ziri hanze aha ni nyinshi imuhaza mu minsi y'imperuka sinakubwira ariko ibyo byose ntimwagera na kimwe muza mutubwira ahubwo muza mutugana mudusaba umugeni Manwe mwarakoze ni baba mpera mashyi natwe twunge mwandi umunyarwanda yaravuze ngo burya ugira amahirwe abone umujyanira umukobwa agashengererwa n'imbaga ingana gutya uzu tubwira rero ibiganiro mwagize iwanyu muza mutubwira ibitaramo mwagize n'icyifuzo umwana wanyu yababwiye babwira yuko ngo uyu bwanwa bwameze ngo ubwana burimuka
gusasa sasure yiwanya aho ngaho yarayirambiwe aravuga ngo arashaka kugera ikirenge mu cyase mu cy'abavandimwe bari bamukuriye ngo nkuko Pawulo yabwiye abakora intungo nibajye bagera ikirenge muke nkuko nawe yakigeze mu cya Kristo amashyi menshi ku ijambo ryiza ry'umubyeyi iyo nkuru rero yibabwiye ayibagezaho natwe muyitugezaho aravuga ngo uwanga gutenguha hatuma mukuru ni we mukuru babonye mu muryango wabo kwa Siriyake bagutumuri Emmanuel kandi twumvise n'iryo zina byonyine biranaduhumuriza kuko isezerano dufite n'umunsi wa none rigihagazemo ibyo bavuze ngo twahawe umwana w'umuhungu ngo kandi azitwa Emmanuel ngo bishatse kuvuga ngo Imana iri kumwe natwe abasore n'inkumi urukundo rurabasaga rurabahuza umuryango turema amaboko twunga inkokora none uyu munsi mufatanya gatoki mu kandi umunsi muhaye ababyeyi kuvuza impundo bana bacu nta magambo menshi twakongeraho gusa muratunejeje uyu mwanya reka ariko mbwire Dimo abo twagendanye inzoga twatuye aho tutandi twigeze dusitara ngo tumenere mu nzira nta nizo twanyweye cyangwa tuzijyana ahandi uyu munsi fata kuboko umugeni wawe maze ujye kumwereka umuryango wenu amashi meshi utambagize impundu zumvikane ziburwanaga mu iki gitaramo atambagize Benize uko atambagira bamuha amashini impundu atera intambwe mugaragaza ibyishimo by'umuryango merci mugaruke gutya dutamba dutembera tuvuga ngo merci imana yarakoze imana irabikoze imana ibishize ahagaragara imana wa munsi twari twarategereje turi benshi urageze amashi meshi iyo sa Ati merci mwarakoze cyane kushigikira barakoze cyane nanubu bakigushigikira tuvuga tuti merci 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 Seigneur merci basubire begera umusaza begera umubyeyi begera umubyeyi engiki bavuga ngo umwambari w'umwana agenda nka se nguko kwibyara bitera ababyeyi neza ati mukazana mwiza ndakwakiriye ndakwakiriye mukazana ati warakoze cyane Edmo kutuzanira umukazana mwiza nka Benise yes DJ merci dushime merci mwarakoze cyane arakoze DJ thank you DJ mujye mwakoma mu mashyi rero murakoze ndabashimiye muce bugufi ndabashimiye muryango wanjye amagambo mfite ni make ahubwo nayahariye mwebwe kugira ngo mugaragaze ibyishimo umuryango wantumye rero ubu ni ubutumwa bw'umuryango ku kwakira iwacu n'ibyishimo dukesha umuryango wanyu n'ibyishimo dukesha umuryango wanyu kwa munyabuhoro bakubyaye mukaba muri abanyamahoro kwa nubaha turubaha umuryango wambwiye ngo mwubahane murangwe n'amahoro inyifuri zirimo ni ugutunga mugatunganirwa mugahoza amata ku ruhimbi umuco w'iwacu murawuzi wo kubahana
urangwa n'urukundo ntimuzubakire ku mategeko muzubakire ku rukundo rurangwa no kubahana rurangwa n'amahoro mu rugo iwanyu maze bati mubyare muheke mubyare kobwa na hungu mukuze kandi mutume abanyu nabo bazabereka ibirori natwe abo bana nabo babatere kuvuza impundu nk'izavuza umunsi muzaba mwababyaye no mugihe bazababeretse ibirori ubukambwe bwanyu mu butsinda kaze mu bugeze juru mwuzukuruze muvivure mugende mugere ku gisekuru gikuru amaso yanyu ari kureba ibyo byiza kandi urugo rwanyu ni rwa runi ruzajya rudususurutsa tutanarwicayemo maze ngo umushonji muzamufungurire wambaye ubusa mu mwambike wabuze icumbi mu mucumbikire ibyo bimaze kuba rero mubyumvise muzagende mwibere nk'itara riri mu mpinga y'umusozi imwe rimurikira bose kandi nibabona ibyiza mukoze bakurizeho gusingiza Imana yo mu ijuru Yes, DJ, thank you, DJ. Ndabashimiye cyane nanone. Muryango wacu rero ndabahindukiriye. Twungutse umuntu. Ikiro kimwe twageneraga Edimo. Ubukiko bya kangahe? Kabiri. Cyaba ikinyama, cyaba cyakawunga, cyaba ikibishyimbo, cyaba ikiki, cyaba ikiki yaba amavuta byaba ikibyikubye kabiri. Uhindukire tere nura muryango mwumvise bavuga ngo uvungo kuva iwanyu kajya abandi ngo nagahinda ngumaho kunahare ngo kuva iwanyu kajya abandi ngo nagahinda ariko buri wese yavuye iwabo ntabwo bagiye abandi ahubwo bagiye mu rwabo bagiye mu rwabo ntawagiye abandi ahubwo bagiye mu rwabo bemerewe kuvuga ngo iwanje aho ntacyo mwumvamo amashini impundu mubyeyi mwiza pangarasi burya gusaba n'impananje kwari dufite ubukene bw'umukazana ariko namwe mwungutse umukwe mwumukazana nanjye ndaguhumbukwe gusaba n'impananje ndabashimiye rero ko muteremye amaboko mukatwunga inkokora imana iduhana umugisha uru rugo turusangire twese maze rero mureke noyayo igitaramo kugira ngo kibone uko gikomeza MC uri hafi yanjye nongeye kuba gusubiza mu maboko mbere yuko aza numva amashyi numva impundu zikomeze zigende ziburwunge mureke nanjye nicire bugufi reka amashyi ayakuno na kuriya tuze kuyahuza hanyuma dushimire ababyeyi ndetse n'abageni bacu amashyi menshi sabe abageni bacu batwemerere batera intambwe abageni bacu batera intambwe yes ndaza kubasaba baze guhagarara hafi kuri ruhango ambone usabe abagaragiye abageni fie donner na garçon donner begere hafi kugira ngo uyu mwanya haze gusha abageni babegereza imbehe babegereza imbehe sinzi ubanza Edmo hadufashe mu icyo gikorwa ndetse na Beniz ati mugore mwiza unyemerere nkubanze kuko nanjye watangiye nkubwira ngo ndagukunda hanyuma umukaraza ku ruhembe nawe akomeza dufashe turirimbo duto duto pare na marine batwumvire
ones. My woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better than I love myself. I just want you to know. You trust me better than I trust myself. I just wanna give you love. Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be my forever, I promise to never. Nabandi babishoboye twegera abageni haruguru. Yes, Lumba Music, Papa Wemba, Billy Abel, les grands musiciens Fari Ipupa. Erika,
akaryoshye nigahora mwitama twinjire umwanya mwiza wo gutanga impano twinjire umwanya wo gutanga impano DJ Funguza shatse tukabyara ariko uyu munsi birashaka ko noneho ijambo papa yambwiye noneho risohoye rero umuryango wa nyakarundi dushimiye abantu bose bose kubyo mwadukoreye mwadufashije imana ibahe umugisha sinavuga byinshi gusa umuryango wa nyakarundi urabashimiye aho no dukomoka reka ibindi madamu abivuge nanjye ndabashimiye mu izina ry'umuryango wacu mwagize neza kuza kwifatanya natwe kuri uno munsi turabashimiye rero kandi n'inkunga ikomeye cyane twabonye mwaduteye imana ibahe umugisha y'ababyeyi bafite umuco rero twizeye tudashidikanya ko umuco yahawe azagutoza nabo azabona nabo azahabwa nawe kandi twizeye tudashidikanya ko azaberera imbuto nziza murakoze ereka sababyeyi ba Edmond niba biteguye nabo batere intambwe batanga impano Inshuti nziza inshuti y'abana mu buzima bwa buri munsi reka abavandimwe ba Benise nabo bitegure batere intambwe Jean Edmond amashami arakoze DJ arakoze aha masaha yatugendanye muri hangana iyi ni groupe amashami barakoze abavandimwe ba Benise nabo batera intambwe niba bari hafi ndetse n'abashiki ba Edmond nabo begere hafi Ya no me dependo de ti si gusta ir You are the one I lean on when I am so tired You are the rescue when I need a hand You are my rescue when I need your hand Nanezerewe ijana na cumi ku ijana sinababwira ngo mubyumve Uyu ni musaza wanjye ni we unkurikira
uyu nguyu agakurikiraho dore umutoya dufite nguyu turamukunda turishimye turanezerewe cyane turungutse mu muryango turungutse mana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro twateguye impano rero nk'abashiki be ngiyi zamwubakire turishimye cyane imana yo mu ijuru ikora igitangaza uyu munsi uhereye none kugeza iteka ryose aba bana izabubakire mpaka ubuzima bwabo bwose ambwe ndetse famiye y'umunyabarenzi nabo babitegura be hafi Edimo twabanye ubu ngubu twongeye kwishima kandi turananezerewe kuko twabanaga uri umwe none mubaye babiri rwose Belize turamwakiye mu muryango nkuko twabanaga tuzakomeza tubane iyi ni impano tukugeneye izabafasha mu rugo rwanyu murakoze kandi murakoze abavandimwe ba Belize niba bari hafi please bimwanya bawusabye reka tubahe DJ Music Ya nume nipendo kati siku stahiri You are the one I lean on when I need your hand Let me dance for you Let me sing your glory Oh, Fadi Mge Let me say Babelis, oh, oh, oh. If it wasn't for your love and mercy Oh, mercy Duhagaze hano dushima Imana bwa mushiki wacu kubyo nk'iri intambwe abateye ni urundi rugendo abateye mu buzima nabyo ndabishimira turabishimira Imana iyi Imana twamugeneye yavuye muri aho bose babona pe mu bitekerezo mu bikorwa mu mafaranga byose murakoze DJ kandi karimbo kamwe turimo gusohoka barakoze banyaruke Barakoze Marizinia Queen of Siba I think you're the best Sikira mwana nkunda Oh la la My queen of Sheba, the Elamama. She said she trusts no man. I said, Kiliza Mutam Toko. Don't come on me. Paleo Tapo and Anita Kufateo. Chinyamanzo kinamisho Kuchumari mi Nakomeye Kajirango nibyabindi by'ubusore Edi Morero Se wamo Waruho rwanjye ruhera Wama ibyo bintu nakubikije ukabinzanira hano Kabona uko mpamagara abantu Mbo Kibo Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme.
dore twenze bagenze agaryoshe ariko garanyoga ho nabeza gusa agaki umutima utuje umutima ukeye uwo niwe dusangira kuri intangi wacu ni Rwanda we naka urwanda rwagihanga iwe Mucura buhoro munyangire ntayo natumiwe mwese abafitanye bibazo mu bice muri wacu na rwango yabande nabantu beza beza gusa kanyoke kanyoke we naka kanyoka barugiye arira kwebwe turi inshuti turi abakozi dukorana na Ntakiruta Imana Edimo dukoranye igihe kinini turamuzi ntacyo yabahishe uko mumubona ari happy abyina aseka ndizera ko no mu rugo rwe ariko bizamera Benize tuguhaye ikaze dukora muri top sec umutekano murabyumva ko nta kibazo tuzawurinda neza no kwa Edimo asigaye tuguhaye ikaze mu muryango mugari wa Top Sec turagukunda turabishimiye tuzakomeza kubana namwe no mu bihe bindi ibihe byiza n'ibibi tuzababa hafi kandi turabakunda tubifurije umugisha w'Imana muzabyare abahungu n'abakobwa muzanezerwe muzagira umugisha w'Imana mu rugo rwanyu n'amateka yanjye nawe bububu harubwo bitari gushoboka cyangwa se inzira zigatandukana yo ereguru wanjye oya nawagusimbura ibyiza twabibayemo ibi bitubinyuranamo nawe turakomeje na n'ubu turakomeje nakoze yitwa Twagereza Damascene dukorana na Edimo ariko si ugukorana gusa Edimo twiganye guhera mu mwaka wa kane secondaire dufitanye ubushuti turakomeza antanga kubona akazi arandi commendinga nanjye mbona akazi tumananye imyaka 13 dukorana muri ako kazi turi inshuti byarenze ubushuti ubundi aho umwe agiye baratwitiranye Edimo rero ndagushimiye ntabwo wambaniye nabi uri inshuti nziza Denise ndumva byinshi babivuze kuri Edimo ugira ubwoba Edimo n'umwana mwiza murakoze Fantastico Ananda Banga Makanzu meza cyane Makanzu taye nyiziza Makanzu uba ku Seoul Inkweto bazikuye Tokyo Biragaragara ko abari abasirimo ni fantastique koko Shimla
babiri mushyashya tugize ari we wa mbere ni Edimo. Turamwishimiye cyane atubere urugero rwiza. Edimo, reba hano hose unyuzamo amaso nurangiza ubwire umufasha wawe ati ufite nk'aba azaze duhige. Ni ukuri turakwishimiye, tukwifurije urwo ruhire, uzabyare muheke w'umunakobwa. Urukundo ruganze ijuru rito mutashye none muzari onere mibyishimo muzabyare muheke mutunye mugwize musangwe Tubashyigikiye twese Mutete hayaya utone Dore usanzwe ugukunda Niba ni udatana Urukundo ruganze Nyagasani nyirimpuhwe niba hari abantu nakunze n'aba bantu ubona bahagaza sibye ko yongereho uyu nguyu ariko uyu muntu naramukunze cyane mwumve ngo cyane ariko ntabwo ndi kwiyoberanya rero Edimo twarasangiye uri umusore nanjye nsize mu kirambi byubahwe ariko waje aba yatashye mu minsi izaza nanjye nzakutumira ntanzeyo ariko nizeye neza ko sijyare nanjye gafata aka kantu ubeho kuko nibyo nashakaga nshaka uzabaho ukabyara umuhungu n'umukobwa ukajya wiyogoshesha muri salo ya bitatu urumva ibi bintu byo kujya ahantu badafura mu mutwe ubicikeho guhera uyu munsi gubwa neza hamwe n'umufasha wawe arasigaye witeka duhana umugisha murakoze cyane uteze yombi ushimene vuga kindi ki ageze hacikuru wagerageje aravuga ati giye cyandenga mvuze ibya Gideon n'ibya Efuta n'ibya Samuel n'ibya bahanuzi nanjye giye cyandenga mbuzuko ngushima mbuzuko nakuvuga nyamara njye nabyumvise kubashimira ndagushimiye umwe yagerageje gushaka gushima Uwiteka aravuga ngo nubwo yagira indi migihumbi nabwo byamunanira muvandimwe Emmanuel ndagushimiye yego yego ahangaha ni ahantu wakirira abashyitsi ariko ndagira ngo nkugirireho umugisha ujye kunyereka urugo wubakiye abana sibye none nka wa wundi wivuye umukereve ku munwa ajya ku munwa avuga ngo sibye none ariko ejo ashobora ku nuko uhagaruka ejo hanga ntabwo yahaba yasanga ibi bintu ariko ndagira ngo nyereke amarembo y'abana kugira ngo naze ejo bundi nagira uwo nitirira izina ryanjye nkamwita uwutuma nk'uko nitwa uwutuma nkagira uwo natuma akaza kureba abantu uko bameze azagira aho abasanga mugirireho umugisha rero unyemerere dushenguruke muri aha dushengeye ahasigaye ujye kunyereka irembo ry'abana irindi ndi buvuge narivugirayo iryo bita none rero ngo amagambo aravugwa akagera none rero reka mvuge nziga andi unyemerere unyereke irembo ry'abana washingiye abana umuganda noneho tabageze kugira ngo kandi icyifuzo ugize
nanjye nagitekerezaga ni byiza ko ahangaha niho twakirira abashyitsi mu birori bikuru kandi ahangaha nyine siho twubakiye abana kini n'uruganiriro rwo ku babyeyi noneho mu mwanya uza gukurikira icyo uvuze ni ihame ndaza kukwereka aho twubakiye abana iyo rwose kugira ngo ubutaha utazazubaririza inundu uzatuma uzamurangira uhazi ibyo uvuze ni ukuri maze rero ikindi uri bukivuge kandi urakivugira aho ngaho ariko nanjye mu kanya bakomeze bakwiteho ikari akantu kanyuremo buhoro buhoro ariko mbizirikana nanategura uburyo kinjya kuhakwereka kera bavuga ngo n'umwana uz'ubwenge ariko ubu ngubu ntitukibara muri abo bana nyemerera rero neza mwatugiriye kwa munyabuhoro kujya kugeza ku muryango wa munyabuhoro y'ibintu byiza wangiriye kuko nongere mbisubiremo se oya wivuneka naba ndondogora wivuneka ahubwo tere ntabwo ijambo rimwe ku munyabwenge bari hagije amesha avamo ibicumuro uzo cyawe kibaye hano maze rero wongiye gutera ababyeyi kuvuza impundu waduhekeye wikwirirwa ujya kure ubwira wumva ntavunika iwacu ibibindi byacu ni bya rutuma indiba kandi iwacu ni mu kidakama ndabizi aho mwagendanye iyi ntango bose bayihuriraho ariko ko atari wenyine hagira umusoro uba hano hafi muri mwebwe ninde uri hafi muri mwe bagendanye oyeye none se buriye aho aramerekeza ntingurane se oya bazukozaho ibiganza kozaho ibiganza nkazira kamwe se uyo wakira aho maze noneho uyu nguyu ngo aguherekeza agezeyo ariko bagendane nk'uko natwe umuhungu wacu atakiri umwe bagendane bari kumwe bakimbagira ube tube twiganirira ibyaya mama se yicungura amarago igendere mu nuko ariko mushimire no mubyeyi rwose maze baba bagutumye ko nawe waje uri intumwa y'umuryango ibyo bize gukurikiraho ariko iriya ntango ihaze bose ndagushimiye biryoha bisangiwe kandi bose barahurirayo bose barahurirayo bose bahurireyo kandi tujye ijuru rwose imwiza wampaye komera komera ndagushimiye ukire kugwa no kuvunika imana iguhe umugisha hamwe nanjye uduhane twese n'imiryango yacu twese nkabitsa kwa munyabuhoro no kwa nuba zivuge zongere zivuge urwunge zihure zibe urusobe twishimira ko mwaturemye amaboko mukatwunga inkokora ndagushimiye ko ndebe nkaba bimeze nk'aba bandi babuguza bakavuga ngo iyo zigiye kuganza zitamba neza zikanga guca ndebe ibyacu bigiye kuba urudaca oya ahubwo nta bise ibyacu byasobetse twasobetse amaboko nta n'uwabisobanura uretswe twe ubwacu murakoze cyane ndagushimiye ndasaba abafiyodoneri bose bakora umurongo hafi hariya ati mubyeyi kano kanya amashyi menshi abafiyodoneri n'abagarisodoneri ku mpande zombi n'abandi bose turi hano icyubahiro tugomba umubyeyi duhaguruke yambara ikamba abari hano bose babishoboye bazamuke bajye ijuru hanyuma icyo ndaza gusaba mama kano kanya ni uko aza guhaguruka abahari bose ikiganza cyabo bagishyire ku mutima w'iburyo nk'abagiye kuririmba indirimbo y'ikipe edimati amakipe ahabwa ibikombe kuko yatsinze aka kanya mama aratsinze niyo mpamvu indirimbo ya efa champions league igiye kuzamurwa ahangaha twese duhagaze dukoze ibiganza byacu ku mutima volume DJ emotion iyo ndirimbo ni wiririmbo mama
ndetse na Benize babiteguye. Edimo, ikiganza cyawe ku mutima, uzirikane ineza ya mama. Icyo ni icyubahiro tukugomba, iyo ni emosiyo hirya kandi ukwiye ngiki gikombo hawe kubera uyu mwanya. Niyo mpamvu indirimbo ya UEFA Champions League tuyizamuye kugira ngo tukwereke. Uragira ngo dutunze kandi tugusingiza. Tugarutse mu muco wacu Rwanda, igikorwa tugeze muri cyo gutwikurura. Ukanye ibisobanuro biri butangwe, kandi byose biri guhesha ikuzo, kandi byubahisha n'umuryango. Hano rero tugiye kuganira na Ernest. Hano hari ababyeyi b'abatangampundu, hari abana b'ibihondo, hari abageni dushagaye. Utube iruhande kugira ngo byose bigutunganire. Tubisabye kwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Undi munsi umwana atubwira ko yakumbuye, tuguhamagarira twitaba, none urahageze. Nuko dusura rero uza kureba urugo rw'abana, uvuga ati abo bakiye ni hehe. Bibaye ngombwa ko tujya no mu gikorwa kijyanye n'umuco kigamije gutwikurura abana. Iki gikorwa rero gikorwa n'iwabo w'umukobwa. Icyo naguhaga ni ikaze, ibindi twaza kubisangira. Ariko byose bizina by'umuryango kwa Munyabuhoro. Ngushimiye kutaje wenyine, kandi ndabizi kutaje bokoboko, kuko turanaga turi umuryango wo kwa Nubaha. Uterwa ishema no kuba turi aha, kandi tugiye gusangira uyu muhango. Uyu muhango ni mukuru, ni uwo mu muco w'i Rwanda, ibyo ukomora turabizi. Ugaramye inurireyo kandi bakamurureho, nitubona ko basohaga kandi baberanye. Umuhango wa mbere urangiye, yego, ugakuraho umutemeri, ugashyikiriza umukazana wacu. Tugezemo ni ukunywa amata ngaho ni munywa amata mumwe kandi ntimukureho kandi nze kubabona uruziga kumuha babona ubuziga nuko iyo mwone yaho rero mufatire Icyo bivuze iki rero? Bivuze ko ubwo mwaje mu buryo bwo kuba twikurura ntabwo ari ibi gusa byabaye. Ndabizi ko hari igisabo, igisobanuro cyacyo turagitangariza ahirengeye. Ndabizi ko hari n'ibiseke, ndabizi nabibonye, ibyo nabyo turabitangariza ahirengeye. Mu buryo bwo gucunguza uburyo umwete rero, twese tugiye guhiga amatugane hariya. Abageni bacu batugende imbere. Amen.
izo kamera ntizize gukemuka ngo zigere umutobe wangiye ndabiyane nyuma rero baka kanya turimo turishimye kandi turanezerewe ndetse urahura amahoro bavandimwe rero uyu mwanya tugezemo mureke tubanze twakira aba bantu tubanze twakira aba bantu buri wese ntihagire ukenesha ubone tujye twaganira cyangwa ugufite ukwiteho murakoze cyane dushimishijwe umutima nuko umuhango twari turimo ugenze neza wo gutwikurura ibintu byose dukora bishingiye ku muco kandi umuco ni mwiza ahari umuco ntacyo rihaba ahari umuco ibintu byose bigenda neza turabashimiye rero umuryango w'umunyabuhoro ku buryo twafatanyikanyije muri uyu muhango wose kuva utangiye muza mu rugo amasezerano twagiranye yose yagenze neza hanyuma uyu munsi wa none kandi mukaba mutwakiranye ishya n'ihirwe muri uru rugo rushya tugiye gutangiza rwa bene data rw'abana bacu Edimo na Benize kandi nshimye imana njye n'umuryango twazanye ku buryo mwatwakiriyemo kugira ngo mutwemere gukora uyu muhango yaba amarene yaba abavandimwe twari turi kumwe nta mbogamizi tugiye duhura nayo dushimye imana rero cyane cyane ko umuryango wanyu watwakiriye neza kandi ukanadufasha kwemera ko uyu muhango twakoraga kwikurura ugenda neza mwabigizemo uruhare ntabwo twarahize tutabashimiye ko mwawudufashijemo Manuel rero warakoze turacyagushimira kuko hari byinshi wadukoreye n'ibibaye mu kanya ubigizemo uruhare nk'umubyeyi wadufashije muri byinshi komeza rero utubereyo n'ubutaha uzatubereyo kandi tunagusaba ngo twemerere njye n'umuryango twazanye tujye gutanga inkuru nziza barategereje kumva ko byagenze neza kandi ibintu nyakuri byagenze neza imana ibahe umugisha komaboze urakoze buriya ijambo rya mbere naheraho ni ukubanza gushimira imana nkashimira n'abantu muri rusange nkashimira na buri muntu wese ku giti cye watubaye hafi ibi birori akabigurukira ikindi nongera gushimiramo imana hari ukuntu twari tubayeho muri ino minsi turi mu bihe by'imvura ariko mu gitondo nabonye ukuntu ikirere kimeze nikoza mu cyumba mfata iminota nka cumi n'itanu ndabanza ndayisengera imana ikora ibitangaza imvura ntabwo yizi waba yize ukumbura ubu rero ibindi byakurikiyeho habayeho kwitegura kuza ahangaha tubona ibirori bitangiye amahoro birakomeje amahoro none bisoje amahoro ikindi gikurikiyeho nyirizina ubundi mfite amashimwe menshi ni ukubashimira cyane ntabwo umuntu umwe yakwishoboza ibintu nk'ibi ngibi ngo bitangire byongere birangire hari imbaraga z'abantu benshi ziba zakoze nge ntanazi ariko ziba zakoze cyane ubwo rero izo mbaraga nzishimira abantu benshi cyane baba bitanze muri ibirori byacu ikindi ndashimira famiye yanjye nayo yambaye hafi n'abandi bantu muri rusange nanone nkongera nkashimira imana yabashije kumpa icyo nasengeye imyaka myinshi nkaba nkigezeho uno munsi icyo nta kindi ni uyu mugore wanjye mureba ahangaha ibindi bisigaye imana duheshe umugisha murakoze cyane ijambo twavuga kuri uyu munsi ni ugushimira buri muntu wese witanze ubwacu hari benshi bwo mu mirimo yabo
I'm going to go to the house.